Welcome to A&J TV Show. Subscribe, share, like and comment. Your support is our happiness. Ni gute mwaza murisha umutsima ibijumba? Ku ndondo. Eh. Ayiwe, uzi ikijumba n'inani? Ikijumba n'umutsima. N'amata, Yesu, Yesu! Ariko mukabirisha Byararyohaga. umutsima. Hey, kwamufata ikijumba n'umutsima. Yarabonye ibijumba bazaruye ngo byambona bigahwera. Tekereza inzara ya hano muri Kenya ku zuba yagukubise. Yewe, uwanyu abantu ukarajya hano babaye babi. Kubera ko kera wamenye uko bataza basabana. Babaye babi, Tugendaga ngo winjire mu nzu ya mugenzi wawe ngo babaye umubwire: babi, "Yewe, Mama. nabuze ibyo njya, none mpereza injya." Kubera ko keraga twamenye umuco wa hano. None se nobura ikintu ukagenda nkinjira mu nzu ya mugenzi wawe ukamubwira ngo mpereza ibiryo? Ayiwe, Kera mba ngiye ayiwe, mba ngiye uba ugiye kuri na YouTube. Uba ugiye kuri YouTube, wagira icyo kwa musanga we, ngo kwa runaka ngo bashaka gupfa, kandi uko woba wahebuye uwo munsi. Uwo munsi, ariko undi ejo munsi ubibona. Ni ukuvuga ngo hano uzamutinya, ukama wibungenga, ukamuvuga ati nimba ari abana bawe ukabegeranya nica igikoma. Hano uzarebe abanyenkambi azagira igikoma n'umunyu. Hano muri Kenya. Muraho neza abakunzi bacu, mumeze neza mwese aho muherereye? Twe turaho neza nk'ibisanzwe, tumeze neza, turakomeye, turashima Imana. I Nairobi nta kibazo nk'ibisanzwe. Ejo uri ahangaha, amazina nyitwa nyina w'inka Aline, nkaba ndi umukobwa w'abitira, nkaba umwishwa w'abasinzira, nkaba ndi umugore w'abasita. Mugenzi waje nawe ntabibwire. Yego, muraho, natwe ni ba bandi, tumeze neza, turashima Imana. Amazina ni niyo nteze, ni kwa kundi ndango mumaze kutumenya buke buke. Yego, murakoze cyane, turabiyegereje, tubahaye ikaze aha hantu, turabiyegereje ku kiganiro cacu, abadukurikirana, abakunzi bacu, kandi twarabishimiye. Twabonye mwaradukurikiranye, twarabonye bamwe badukunze, abateye comment, abakoze subscribe, turabashimiye cyane. Ni ukuri twarabishimiye, kandi mugume mubikore, nibyo byiza, ni ugufashanya, ni urukundo. Yego, murakoze cyane. None se umeze neza? Tumeze neza, turashima Imana. Aha muri Kenya hari habaye nk'avuzukira akavura, ariko ubu gasanga keyuye, akazuba ko turabona kagasanga kakarasa. Oya sandi, kuko umeze neza, natwe ni uko. Hano Nairobi hari akabeho kenshi, ariko tumaze kukamenyera akabeho ka Nairobi. Imbeho yabaye myinshi izikabya, izuba ryaba rigakabya. Rigakasa, ariko Nairobi ni uko. By the way, aho kuvuga ngo imbeho iba, ahubwo izuba ryo kwaka. Izuba iyo ryatse, Ariko abantu bazasusuruka bakaja hanze. Bagasa neza. Bagasa neza. Naho imbeho izibuka musanga Ariko nawe akavumbi kagukubise ahangaha. Oya, ivumbi se rigira ikibazo? Ivumbi ntirigira, naho umusonga. Wari wagwara umusonga? Oya, hano kandi hariho ibicurane biteye ubwoba. Inkorora. Hariho ibicurane ubu nyine, ariko tumaze kumenyera Kenya, ni uko. Oya, njyewe ndabona Ico Kenya gihugu. itazimenyererwa. Buri gihe izi zikaza ari nshi. Imbeho iyo ije izana ubukana, ukama wumva njyeweho Nairobi kuyanga y'ibindi bintu. Imbeho Oya. iyo yabaye, noneho nza mvuga ati uku nguku twananiwe gutaha ngo dutahe igihugu iwacu. Urataha. Rero haba imbeho, ariko ntako yagiraga abantu. Urataha utahire hehe? Tahire Ta amahoro iwacu. ga, natwe twabuze amahoro yo twari Amahoro dufite nitwe amahoro twotanga. tuzayatanga. Amahoro ni bandi bazoyadutangira? Amahoro nitwe tuzoyatanga. Zamuka utahe. Zinga ibirago dutahe. Nzataha. Zamuka, zamuka, naje nzagukurikira. Nimbona ngo warenze nzagukurikira. Muzasanga twarubatse amazu, kandi ibibanza bizaba byarahenze cyane. Tuzaza, tuzaza, turi inyuma, tuzaza. Muze mureke abana bareke kuma kurwara ibicurane by'ahangaha bya buri munsi. Imbeho yabaye iki? Naho iwacu se, iwacu yagira mugeri. Oya. Wagaze Yagira ubona mugeri. iwacu ingene abantu baba baturanye. Wagaze ubona ingene haba umubano mwiza. Iyo niyo topic dufite. Ubona hano Turahageze. iwacu ukabona gute différence yaho? Tugiye kuvuga topic y'ubusabane bwa hano muri Kenya n'iwacu. Ntaho bihuriye. Noneho hano giho nuko ibintu byahenze. Noneho usigaye ugonga ahangaha, wewe ni nani? N'abana basigaye bakubaza ngo ni nani Ari bagonga. n'umunyamurenge ari mu kukubaza mwene wacu. N'abana babo nyine barabigishije uzu ugonga urize ni nani. Tibasigaye Uwo ni nani batinya. unagonga? Cyangwa akamukubaza ukiri ku muryango ngo unashaka nini? Iyo. Ntazi icyo waje gusaba. Iwacu Wari uje no gutorera urugi gusa. rwahora rukinguye. Ukamumenya waturuka nk'hariya, ukamumenya ngo ni nyanaka wicayemo Kabarage, reka ninjire njye kurya. Cyangwa bokeje ibigori, wagenda ugahungura akagori hariya. Twamusanga abana ivumbi. Usanga akagori hariya, babotsa akagori, reka ninjiremo. Cyangwa Kabarage imboga wewe ugise ukunze mwanyu. Batetse kakadagara, azaba nko kuwa mbere abagore batashe, yazana akabucungu yayikaranga gutya n'aya mavuta y'amamesa, akambira gutya kasha mu muhana, ukamuhindukirana nyoko tese we waremeye muri iyo soko. Tese mama, abandi kubera ubona uko uko bazanye indagara. Kuri nyoko yaza kubwira ibisobanuro pi, ukamuvuga ngo sinjye ibishimbo. Uzi ruguru wumvishije mu yindi nzu batetse akanyama, uzi ruguru batetse cya gishimbo cy'igitunguru gifite amamesa, ariko cyararyohaga n'amata. Ntugisuzugure. Turahura n'umugore agikaza kabiri, usaga cyane k'umweru, noneho birakaranze, noneho agasanga yakaranze byinshi. Hazaba mu gitondo akaduhangama nk'amazi agashyushya. Mu kindi gitondo. Ukaba uzagishinga nawe yashize. Barasuka igitondo nk'imwe. Ahubwo ukamusanga bakurakatira ngo ugire idakaranze byumye. Amasosi yari yarabaye amazi. Ariwe. None isosi ga yavangwa, isosi ga n'inyanya na tomato Wowe beste. inyanya Ukagenda urundamwo ga ikaba isosi, naho ruguru isosi ryari amazi. Ari amazi. Bakaguma bakongera y'amazi. Ukamusanga bamwe batetse ibishyimbo byakamiriye. Kuvugaga ngo akaranga abone amavuta akarangisha, namara aseza n'aya mazi gayo mu ibido. Nayakora bizama biba amazi kuzamubona amavuta akarajiye, igitunguru wapfa kukibona. Ariko Ntabwo icyiza ari igitunguru kwa icyiza cya ruguru cyadufasha gusa. Ni amata. Usibye n'amata, hari amavuta ya ruguru ga ni original. Kuri uriya ntukaze usuzugura, uri mu kubona izi za nani turi mu guteka, aya mavuta n'ubu aho avuye aratandukanye. Amwe yitwa gute, ayandi Abasomali bagira ayabo, twebwe Abanyamurenge tugenda. Hari amwe ayo nigeze kugura ayo kugera hano yibeye muri Kenya. irikeye. N'ayateka gutya ibiryo bikama birura. Aho. Nukuri ilitiro y'amavuta ndagenda nyiha mukebe waje iramunanira, zarangiye tuyihaye umunyakenya yanga no kuyitugurira. Ah, niyo mpamvu amavuta ya ruguru yari original, kubera ko yava mu biti, ari amavuta yava mu Naho biti ajya yari y'inka. original. Naho ajya n'ay'inka. y'inka. Ariko Uzi nayo hano amavuta hano y'inka. ntibasigaye bayashakisha uruhindu. Oya, amavuta y'inka. Umwana yagwaye muje gushaka aya mavuta nayo bashishije mu imashini, naho iwacu amavuta yari original, niyo mpamvu utasanga abantu bagwaragwara. N'amenyo ntiyabora. Oya, yamenye. Amenyo ya ruguru ntiyabora kubera uko si amavuta yari original, wakaza wumva Ese amavuta azabaza amenyo? Amavuta ya hano. Ngaho uzogire nguhaye ikizami, uzogire umunsi umwe ntiwiborose, guhera mu gitondo bwire busibe ntiwiborose, amara uzosohoke mu hanze, abantu bazokwamiriza. Twebwe gatwiboroshe tugeze ino ruguru. Aho iruguru ntuzi ko bakaza ikara ukamunyuza agakara. Bagazamuzukanaga Colgate, akiborosa agasa kandi akayifata, gakwege gabamaze ko gusaza akamukubita mu Colgate. Ikoti ryiwe. Colgate bari bagira Colgate. Inyo bari bakagira k'umweru. Nje bari bagira K'umweru, twajyaga borosada. Tuyiba tukayiragata, twebwe ntitwari tuzi uko ga uzaga twayibye twayiragase, ukaza wumva iraryoshe, ariko kuvuga ngo gura borosada ngo usange nko kuri borosa. Ku cyumweru bazamusanga mwese muri hanze, umwe n'igikombe n'amakara. N'amakara. Mwazimije, mwagiye muzimya. Amakara yeza Uza amenyo amakara yaha ntiyezaga indani mu y'urukuri, bucafu. Ingene yageza yoza neza, yageza yoza amenyo neza, ukabona amenyo. Ninde wari warakubwiye ko yakeza yeza? Yarezaga ahaguki, ariko mu menyo indani ntiyeraga, yashizwamo ubucafu. Impamvu tutagira Usanga baba bari impamvu bafite tumva isukari. Ruguru ngo umuntu ukaranuka mu kanwa ni amavuta yaho yari original. Bamwe ntibatekesha n'amavuta, ibiryo bivuye mu murima nyoko yihingiye bitarimo imiti mukarya, n'amata adafunguye arimo amata amazi ya cumvi Woga igisusa mukarya. Kizira amavuta, igisusa. Uzosubire ruguru urebe ko utakirya, ni uko amata yabuze, ni uko Ayo, igisusa yewe. Ni uko amata ya ruguru yagize, nicyo kibazo. Ariko Ariko bogusubiza ruguru gutya, wakaza wumvaga inani ibishimbo za ruguru. Je nageze hano ibishimbo birananiye. Ibishimbo bya ruguru zageza biryoha. Ruguru ibishimbo byabo byari biryoshe kubera amata n'inani n'aya mavuta adafitemo ibintu n'ibiki. Twari tuzi amawoki, amawoki twari tuyazi. Hageze abamanuka nk'ibuvira yazana amawoki, kuko mwateka wagira ngo ubuhanye wagenda wasanga nyoko yayatetse, ukama wivumbura ati njyewe njya izi mboga tisinoroha nzijya. Mukama mwigeze iriya mukazanga, mukama mwumva karabanukira. Njyewe nageze ibuvira mara nk'icyumweru ntazanjya, kama nkenera ngo bantekere amamesa. Amamesa se boyakura he? Cyangwa bakazateka imboga zibiri ntibizokunda. Ruguru. Uyoye. Ibuvira igihe nshitse ibuvira sinashitse ibuvira, amawoki arananira, bateka umuceri nkabona Aho ntiwanuka. Uko nyine wari amenyereye, ariko ruguru ibiryo byaho byari fresh kabisa, ukarya ukumva urariye. Kandi Naho bakagira hano ubusabane kwa musanga. Subire kuri ubwo busabane. Kwa musanga niba umushitsi Ruguru. akwinjiriye, mugenzi wawe yirije nk'ibishimbo, Nta kibazo, uravuga ngo uragenda uje gutora bya bishyimbo, nawe wateka ukagenda ukamushira. Cyangwa wagira Ntabidisi. nk'umushyitsi bene uyu nguyu wisumbuye, habaga nk'abashyitsi bamwe b'icubahiro, mugenzi wawe yatetse ubwo budagara, ukamugenda nawe akama biguha n'umutima mwiza, akamuvuga ati mwene data yagize umushyitsi. Naho hano ga uzakwinjiza usanga udushimbo ya nawe yapimishije, ariko nzendamo nari ubuzima bwa hano bwahinduye abantu. Kuko nka bya bishyimbo se bya 20, 20. Ugenda Bya uzane waguze ku muhanda, nurangiza uwundi aze nizimuheza, abana bakabyuka bakarira ngo ariko Kenya yaratwigishije. Kenya kuvuga ngo ubu ugize umushyitsi, ubuze uje guhaha ibishyimbo ga ntabyo wirije mu nzu, ibintu byo ku muhanda. Nuteka utuboga, uriya mwenda utuboga tw'ubururu mwamuza mute ugireho kuri gaze, mwama mujya mwama mwoza isahani, umushyitsi azinjira ukaza ureba hejuru, ugatangira ukaryamisha abana. Ugatekereza ukuntu uja guhaha. Nicyo gituma abantu bino bamwe nyine gutanga ibiryo biza bigorana. Sheza mbona nuko ari izo mpamvu, kandi ni ukuri Imana nyine ari ukuntu yagiye ifasha abantu, tiwobura ibiryo ugaburira abashyitsi. Ariko uza utekera ntabwo biba biri mu nzu, twamuhaguruka byibuze agatwega uko Abanyamurenge tugira n'uwo muco, tuba duhaha akawunga mu nzu n'umuceri, nawe uza ubona bino abino ntiba ntibagira abashyitsi. Kenya yamazeho abantu buntu, yama igenda ikamura abantu, irabakamura. Bazamusanga umugore yatetse isombe, yatetse ibishimbo. Yego, nta sombe ryari riba ku ndondo. Nta sombe mwagiraga ntabwo ko murikunda abantu bakunda. Isombe mwe mwarikura he mu Minembwe? Ariyo twebwe twakoraga isombe, bagazazema kane bakarizana ku irumba, ukamusanga. Nyine ni mu isoko, ariko ntimwari murigira mu mirima. Oya, ntitwarihingaga. Aho. Ariko natwe ni uko nyine mu isoko ryari rihaba, mu isoko ryari rihaba ari tukaja Ese nyine musubiye ngubajije, ni gute mwagaza murisha umutsima ibijumba? Ku ndondo. Ayiwe, uzi ikijumba n'inani? Ikijumba n'umutsima. N'amata, Yesu Yesu! Ariko Byararyohaga. mukabirisha umutsima. Hey, kwamufata ikijumba n'umutsima. Yarabonye ibijumba bazaruye ngo byambona bigahwera kubera kubyara ngo ndore. Ariko ga byambona namwe bigahwera. Ariko namwe mu Minembwe hari igihe kimwe mwaryaga ibishimbo bizira umutsima. Yewe, inzara iba yarateye kwa musaga, batetse bagategura nk'utwumba tutu. Hari igihe kimwe. Bagaruriye iso nyine utwumbati twisumbuye, amara ibindi bakabishyira munsi, amara akaba kubishaka, mukegura kuvuga ngo uzahuruka kuri wa mwumbati, ni ukuri wazuhuruka ko uzamubwira iwanyu ngo je nawubona. Ariko hari igihe none inzara yigeze kuba twebwe tukiri batoya nyine ntitwabimenye. Bumva baradushugurikiraga, ntitwamenyaga ibiri kuba, ngo haba inzara bene yayindi y'uwo mwumbati nyine, umwumbati umwe nawe bayikuye irurenga ahantu bamanuka bakazamarana iminsi 2 baragiye kuyizana, yawutekaga yakubita isafuriya y'ibishimbo, akamufata umwumbati akavungagura agashyiramo ibisate bibiri, ruguru baza bubaha abagabo ibisate bibiri by'umugabo, agashyiramo nyine, yamara akamwarurira uko uwo mugabo usanga n'umushangu yageze ariko ku gatorero atomenya ngo ni ibiki. Uzi ko abagabo ba ruguru batagaze bamenya ngo igikoni kimeze gute. Ariko ruguru impamvu bagira gutyo, bicaraga nta mafaranga, nimba warahinze ibintu bike, ukama wicara umugabo ga ntamenya ngo nta biryo. Ni abashangu. Ntamenya ngo Mana, nta ni ki. abashangu. Ukamusanga ibiryo byarashize mu nzu, umugabo ntabizi. Umugore agapfa agapfuka akashaka. Ariko nta mwana wa ruguru wabona ngo agiye ku muhanda inzara yamwishe. Oyaye, tanzara yo kwica. Uwo kwamumenya ngo hariya, ariko ruguru ico nari mpakundira, abantu bagiraga umuco, ukamenya kwa runaka nta biryo bihari, reka mbashire. Ngo iyo ntanzara ihaba. Tanzara iba ku ndondo nubwo muzo N'ibyo bijumba n'umutsima uhagaze mujye, niyo mpamvu mutabi. Tanzara iba ku Mwajyaga ndondo. Mwahingaga ibijumba byinshi. Eh? Ubu nyine nubwo intambara Ku ndondo gahari haba. zabaye, ariko bari basigaye bahinga ibijumba, bahinga amateke, aho usanga nyine umugore afite ibiryo gutya. Naho nka mbere gusa ngo ibigori, ngo uzeze ibigori, igihe cy'ibigori wagaza usanga igihe cyo guhekenya, ni ukuri umugore ufite abana benshi iyo adashyize gutya umufuka w'ibigori bakama bawurya mu gitondo, ukaza usanga gusa ibiyogori bene hariya. Uzi ibiyogori cyangwa ntubizi? Ibiyogori? Si bya bindi bahagaze bashishura gutya ibigori gutya. Ibishishwa by'ibigori. Ibishishwa by'ibigori, ibiyogori. None iryo zina sinaza nduwangibuka. Mumaze kuba nabi. Ibiyogori. Ibiyogori bahagaze babishishura gutya kugira bahagaze bagira ibigori. Ugasanga, ariko njye nari nanga ibigori bitetse, nari mbyanga, ariko hari bamwe bari babikunda. Hari bamwe babikunda. Nyoko yahagaze arara yabitetse mu gitondo, mwaje ku ishuri kwa muganga tugashima. Aya ni ahantu usanga ibo ibikongo. Ndanyibuka ariho umumama wagaza weza cyane mbere igikongo, yagaza ahinga igikongo. Kuvuga ngo abahe ikigori mpaka mumutoragurira inkwi, yewe ikiba cy'ikigori ikiba cy'inkwi n'ikigori kimwe neza neza, mukabishururukira ukamusanga. Noneho yaba afite nk'umwana mukuru musa nk'abangana, ku munsi babiciye akamukubwira ngo nimugoroba nuza nguce inyuma y'inzu, ugere inyuma y'inzu, akamagana akakikwibira, amara bakigeza nk'umwanyu umwe ngo mpezaho mpezaho. Noneho gatwe twari na benshi, wahungura umwe, wahungura ukamusanga usigaye. Ariko dusubiye inyuma, ubusabane hano abantu bazobasabana kubera ko ubuzima bwa hano ni bubi. Hari igihe Hano ubuzima hari igihe wibwira ngo uwanya yariye ikibiriti ukagura guhera ku kandi yaba uraye nabi. Tekereza inzara ya hano muri Kenya ku zuba yagukubise, Yewe, uwanyu abantu ukarajya hano babaye babi. Kubera ko kera wamenye uko bataza basabana, Babaye babi, tugendaga ngo winjire mu nzu ya mugenzi wawe ngo babaye umubwire babi mu yewe marigi. Nabuze ibyo njya none mpereza injya, kubera ko keraga twamenye umuco wa hano. None se nobura ikintu ukagenda kinjira mu nzu ya mugenzi wawe ukamubwira ngo mpereza ibiryo? Ayiwe, Kera mba ngiye uba ugiye kuri nabi. YouTube. Uba ugiye kuri YouTube wagira icyo kwa musanga ngo kwa runaka ngo bashaka gupfa, kandi uko woba wahebuye uwo munsi. Uwo munsi, ariko undi ejo munsi ubibona. Ni ukuvuga ngo hano uzamutinya, ukama wibungenga, ukamuvuga ati nimba ari abana bawe ukabegeranya nica igikoma. Hano uzarebe abanyenkambi azagira igikoma n'umunyu. Hano muri Kenya tubayeho nk'abazungu. Nzenze muri cyatumye hano ubusabane bwabaye buke. N'abantu ni ukuvuga nimba mbeshwaga n'abantu babaye babi. Ariko kandi uza ugira ngo ubwire mugenzi wawe, ukagira ngo ni inshuti yawe, wagira ngo umubwire gati yewe noneho uyu munsi waje byabuze, kandi ntawe uzi ubura byose. Uvuga ati yewe noneho mfite nk'isukari, isukari mfite ni nkeya, peza ku isukari nyongerereho peza abana baje ku ishuri. Akama kugira ngo ntayo afite, yegetse agafuka. Ese uwo muntu bwoca ugasa kandi ukamukomangira? Oya. Aho kandi ga niwe muturanye, uwo mugira gute? Ntako uwo mugira, kandi nawe sinzi igitumye abikwimye. Abantu bama ari ibintu abantu byagaye bishyiramo. Njyewe nza mbona cyane ngo abantu babaye babi, umusanga umuntu naguha ikintu. Ariko se nkubaze njewe, ababi ni abahe? Ababi ni ba bandi batinya gusaba, ababi ni ba bandi b'Imana. Ni ba bandi b'Imana. Oya. Ni ukuri je niwe nza mbona abantu. Oya. Noneho Bose kuva njewe mugenzi ntawe wawe novuga na nje ntawe novuga neza. Hari abimana, hari n'abandi akamatinya, akamavuga turiya simusi ntaranamenya nyine, ntaramenya ngo nteye gutya, agatinya no kwinjira mu wawe. Mu wawe. Ariko se bene uwo nguwo ni mwiza? Bo urabanza ukamwiga nyine, mukaba nawe ndi wo kwamubana n'umuntu ngo wamuje kumusaba mutaramenyerana. Tuzi ko uza wimukira ngo mwipirote, ukamubanza ukiyegeranya wenyine, ukabanza ukamenya abantu muturanye, ukamenya uko bateye, ukamenya niba bagira ubusabane, ukamenya niba batabugira. Uko abanza ukabimenya, nawe ndi wopfa gushikira ahantu ngo wamugenda ngo mpeza kuri iki kintu. Jewe ari n'igihe nza mbikora kugira ngo ndebe umuntu duturanye nyine nimba. Byakunda. Ariko kandi nimba ari ikintu kibi, ni ukuba mu iplot utubura ikibiriti ngo ugisabe mugenzi wawe. Iyo plot ko wamenyemuka nkayivamo, ni ukuri nuyiva. None se ugwajije nk'umwana, uwo mukomangira ati mperekeza, ari umwe nageze hano ndamubwira ngo nashiriremwo unité ya Airtel, ntabizi ngishika hano, ni ukuri Umunyakenya akamagira kirita akandeba: "Ni nini we mama? Ni nini we mama?" Ni ukuri buce umuriro uramushirana. Araza ngo nimuheze nyine ntuze acomeke ashiremo token. Ndavuga ati: "Sukumana uyu muntu mugirire nabi nk'iyo yangiriye nje, waraye ntagiye ku murongo, yanze kunshiramo unité." Niyo nabimbwira gusa ku kanwa mba narabimenye. Wayiguze? Naragiye ngura unité ku iduka. Wowe wari uzi kwishyiramo? Hano muri wowe wageze hano muri Kenya uzi ibintu byose. Gushyiramo unité. Airtel urayizi wowe? Noneho zagukora sinari nzi kuyishyiramo. Noneho niwe wari ugushyika hano. Niba nari ngishika hano, noneho kuvuga ngo nayivuge yonyine gusa ngo baguheze unité. Hari umugabo umwe ngo wageze hano ngo batanga 10 ngo baramubwira. Nini unaongea mama? "Nisaidie na unité hiyo ya kuongea." Umunyakenya akakureba, nuko nyine Abanyakenya Imana sinzi ukuntu yabaremye, aza abona wahebuye neza, akamubwira ngo ingia kwa duka utore nyine ikintu. Jewe akenshi ahantu nageza mpahira nageza nakaza mbikozaho urutoki. Kandi nzi Igiswahili kibuvira, nagira ngo nkivuge ntibaruhe bamenye ibyo navuga pi. Arayimpaga iyo unité, garekaga ngo nashaka umuntu guhishiriramo. Yewe, uwo mbajije uwo Munyakenya yama yebura gutya, akaza ndayama ngo "Ni nini wewe? Ni nini wewe?" Ngo "Mbona unanipigia makelele?" Ariko nta muntu uza wigira. Ngo hari umuntu umwe wagiye ngo agura ibintu byose ariyemeza, ngo yamubwira ngo nta kintu azasaba mugenzi we. Buce abura isindano, isindano atiba azayigura 5. Arayibura, aja kuyitira, baramubwira ngo nta muntu uza wigira, uza usabana n'abandi. Urumva ngo icyo kintu bwarakeye, araza ngo nimuheze ahantu ngo agire ashiremo umuriro, ashiremo token. Ndareba ndavuga ati ubukirisitu ndiho, nubwo mpagazeho, nubwo namenye iriya ruguru na hano, ni hano nyine yazajya adahororosa nyine. Bwaracitse. Ariko twebwe twakiriye ruguru, ruguru iwacu niho twakiriye, twarerewe nyine mu ikanisa rigize. Ese wowe wabatirijwe ruguru? Inyamaswa ya ruguru. Ese mwe mwagiye muri piscine ya? Hakitengera. Biracahaganye, biracahaganye, bazagende bagomorore bigende. Twebwe ni ukuvuga ngo ni amazi menshi menshi atemba, bakamara gufata bakagukuramo. Naho hano muzabana bagenda kuri za kamera, baba bakamera, baba bagira gute abantu bagiye kubatizwa. Imana ishimwe, yabatirijwe ruguru, batirizwa rya hano ni wowe wayasigayemo uko wogera ruguru. Ntusubira nkabatizwa? Ukaja muri CEPAC bakubatiza. Oya, sinokwemera kubatizwa kabiri. Ni ukuba kubatiza se kandi nta nshingano ngo baguheza uko. Benshi hano bazobatizwa, igihugu nigikira bababatiza, babakure bababatize. Igizontangaza ni ukuntu aba bapasiteri bazobatizwa noneho. Aya nabo bavuga ngo Uzi ikindi kintu kiri mu kunsetsa hano, hari muri mu kuvuga kwa pasiteri, ikanisa ryose ryabaye abapasiteri, bari mu kuvuga ngo abapasiteri. Naho aba noneho évangéliste, mukisanga naho uracyabona bashyiraho umuntu gusa kuri Ukareba- ngo évangéliste. Ukareba wa muntu mwicaranye, yabaye pasiteri cyane, ukareba umuntu Iyo bazagusaba ngo abapasiteri ngo uzababone, ni wowe usigaye, abandi bose bamaze kuba abagore b'abapasiteri. Oh, kandi baze ikanisa tubamwo nije waritangiye, tibararampeza nukinama. Kuri ibintu bya hano zambona jewe sinzi uko biba biri. Bitanye n'ibya ruguru kabisa. Iya, nyine Ruguru twageze ruguru hano, twama dusa nk'abantu. Ruguru ubusabane bwari buremereye n'abapasiteri twari tuvuzeho ruguru, waje guca ku mupasiteri ruguru. Naho guhura nawe, guhura n'umupasiteri. Ubutaha tuzavuga ku bapasiteri ba ruguru n'abahano. Uzi umupasiteri wa ruguru, amavuta yonyine yagiraga, wageze umutinya guja guhura nawe guke. Yanakuramutsa. Guhura. Washika ukavuga unahuye na pasiteri. No, ariko hano nabo barubashwe yari, ariko ikibazo ntitukimenya ababaye pasiteri. Babaye benshi, babaye Noneho benshi. Hano. Twakagombye kububaha ariko ntitukibamenya. Uri mu kugira gutya. Ayo. Wa muntu mwicaranye yabaye pasiteri. Ayiwe. Yabaye pasiteri kuva ryari? Unaniwe kwishora mu rusengero neza ngo bagusengere. Ndaje. Ukunda urusengero niwo. Ndaje nzobe pasiteri. Nibyo bizima. Cyane. Hano ni ukwitoza ibintu byose. Cyane, si ubutayu abantu barimo. Hano ariko ga hano udafite ifaranga ntacyo wowe. Oya, bagushaka ifaranga uje muri protector, twebwe twagiye protector kangahe? Hano nasanze Ibi hano nasanze udafite cash ntacyo wongera. No mu ikanisa ngo baza bajya gusura abafite cash. None wakwinjira mu wawe utazi utanga, uba ugiye kubakasipiyaga kandi nawe utazi ukora. Baba bagiye kuzanira wowe ngo amafaranga yabo, wowe ntacyo uzi utanga, ariko hari uba mu ikanisa utazi utanga. Hariho ewe, ese we amafaranga yo gutabara warayatanze? Turayatanze. Narayishuye. Imana ishimwe, nanjye ni nkaho maze kuyishura. Twarishuye. Ibyo ngibyo ari amafaranga, ntimukaza muyavuga, ari iyiyo ari ku ruhande. Ayo ngayo baza uyihorere, tubanze tuvuge. Oya, ni ukuvuga ngo iyo ufite ifaranga igikorwa cyose kije mu ikanisa uragikemura. Ni ukuvuga ngo n'abantu bahaguruke bakore, kugira ngo nibazaba bakora n'akantu nyine nawe ushiremo ukuboko kwawe Cyane. babone uko wakoze. Ni ukuvuga ngo kandi n'abanyamakanisa ya hano yewe abamwe ibitoro. So, ruguru gihoga mwaza musanga mumaze n'umwaka. Uzi ruguru uzi ukuntu byari bimeze ruguru? Uzi uko bageze batanga sansa. Ariko nje nari mbonye ngo tubanze tureke iyo topic, tuzayivugaho ubutaha. Izo bimeze neza, twayigize neza, twayipanze neza, niko kwiza. Oya, nta kibazo. Dusubire ku busabane, siho twari turi. Ubusabane, jewe nza mbona hano ubusabane, je nza mbona abatinya nibo bagize. Ukamusanga umuntu ubu nyine ga ngo abantu bose ukamusanga ngo babaye abarozi, sininjiramwo, uriya yararoze. Ah, none. Yoja kundoga. Kandi ga nawe tiwogenda gusaba umuntu utagusaba, ibyo birahaba. Ayayi ayayi, ntibyobaho, ntiwosaba umuntu utagusaba, habe na ruguru nubwo dupfa twatuvuga, habe na ruguru umugore utageze ukunda kujana n'abandi cyane, si cyane nyine yageze afatira, ariko kandi ni ukuvuga ngo iyo usaba nawe ugasabwa. Ibyo bintu ariko ntiwovuga ngo wowe uze usaba ngo nimara gusaba wowe ntibagusabe, wowe uguma ugasaba. Hoya, kandi Nawe nyine nawe gukareka. Nta kuntu wabana n'umuturanyi ngo ntagusabe, wowe winjire mu nzu. Ku zikosaga ni uku nyine byaje, usanga umuntu atutse iwabo, ntamuzi, ntazi aho yavuye, ntamuzi n'ubwo burozi yamutuka ntarigera abubona, n'uwo muntu yatuka ngo ni umurozi ntazi uburozi ubwo ari bwo. Ukamusanga nyine abantu bitanye za mwana, nico cabaye hano mu mahanga. Ni nacyo hano mu gitumaga makambi. Nicyo gituma woza kunsaba ikintu kerenze ko ari ukuntu uzumvuga kama nkikwima, kama uvuga tuyinogira icyo muheza. Umwana wiwe yagwara ataho, noneho nyine akabazanyega abantu bagira gutya ati bakamamubwira, hariho umuntu umwe nigeze kumva akamabwira iwabo yewe ngo runaka aza kuruga, yamara akagenda akamenya ngo ujya yayabwira aciya, akamamubwira ati n'ikimenyimenyi nguwo araje, akabaga abonye uko agiye iwiwe, yama bagira gutya bagira gutya bagira baje kwireta uruvu, ni ukuri batagisabana habe n'ikintu. Ni ukuvuga ngo umuntu uzi utukunda ngo ni umurozi, nawe ni umurozi, tumukaza mutukunda umuntu ngo ni umurozi, ningutuka ngo ndi umurozi nije uba warangije kuroga, kuko icyo cyaha mbagiye kugusiga naje njyewe kwatura gusa mu kanwa k'umuntu ukavuga ngo umuntu ni umurozi, nawe uba uri umurozi. Murekane n'ibyo, mugirane ubusabane, mukundane, turi muri iki gihugu cy'amahanga, dukundane twese. Umenye ikibazo cya Umenye mugenzi ikibazo cya wawe mugenzi nawe wawe, amenye ugire icyawe. Iciwe. Mugenzi wawe nubona yaburaye ufite icyo umurusha, mufashe nk'uko Cyane. tuzi ejo hiwe yoba ameze neza. Cyangwa ntuzi ejo hawe. Ejo hawe woba ufite none, ejo nawe akagira, ugasanga urigunze kuvuga nyine ngo ugire icyo wamubwira. Twaraha kubabwira ngo dukundane, siko? Cyane. Dukundane, tugire Ukunde mugenzi wawe kuko Kuko wikunda. wikunda. Ariko ari akajambo ngiye kukubaza, ririya jambo baza bavuga. Ukunde mugenzi wawe kuko wikunda, uza uryumva gute? Worisobanurira? Oya, ririya jambo je riza ritsinda. Nje ntiriza ritsinda. Nani ukunda mugenzi wawe kuko wikunda? Uzi gukunda mugenzi wawe kuko wikunda. Hari buriya umuntu, hari ijambo basoma muri Bibiliya, wewe hari ukuntu wewe bagusomera ukarisobanukirwa ukwawe. Jewe ukuntu mbisobanukirwa, turuzi nkuko uzi ibyo mfite muri iyi nzu, cyangwa uko nifuza uko noba, nkabikwifuriza. Nimba nambara neza, nkakwifuriza uko woba nkanje. Abo ngabo Nimba njya neza, ni 90% nkakwifuriza uko bokwifuriza wojya bene nka. aba bantu. Niko niryo ririya jambo bazavuga ngo ukunde mugenzi wawe kuko wikunda. Ntiwifurize mugenzi wawe ibibi, umugenzi wawe ntagire ibintu byiza ngo wumve ishari. Nimba wifuza uko wambara neza, ifurize mugenzi wawe. Nimba wifuza uko wotera imbere, byifurize mugenzi wawe. Iryo jambo uba uritsinze. Kandi njyewe ndakwifuriza ibyiza. Njyewe iryo jambo sinditsinze? Oya, uraritsinze nimba Biteye ubwoba. Ariko ugomba no gusenga, gukansengeraga. Uko mba ndagusengera. Ugomba kunsengera, ntubiyifuriza kutansengera. Umuntu ukwifuriza ibyiza aba anagusengera. Erega si ugusenga, gusenga ni uguhumiriza. Ndavuga ngo icyo mugenzi wawe. Abagenzi bacu batubwire, gusenga ni uguhumiriza, gusenga. Ubaye gwa ba bandi ngo bajya bavuga ngo "Mwami, Mwami", ngo siwe bazabona Imana. Ego Mwami Yesu, gusenga ni uguhumiriza. None uzi usenga, none nabonye hano basigaye aba basenga baba ukamubona umuntu. Gusenga ukavuga uti, ntabwo ari "Gusa uguhumiriza. kandi yanezerewe." Gusenga ni ukwaturaho abandi amagambo meza, ukiyaturaho amagambo meza, uko niko gusenga. Guhumiriza si ugusenga. None kubera iki bazaje gusenga bakavuga ngo duhumirize? Guhumiriza nabyo uje numva uko guhumiriza ari duhumirize, ari amahame y'abantu bashizeho. Y'amahame. Ariko guhumiriza gute, mama? Abantu bazoza kutubwira. Bazandike. Nimba Gusenga ntabwo ari ukubona cyangwa uguhumiriza. nimba gusenga ari uguhumiriza, icyo ni ikibazo dusize hariya. Cyane. Tuzagaruka kureba. Tuzagaruka kureba uko abantu batubwiye. Kandi abantu mugende mukundane, wifurizeho mugenzi wawe ibyiza. Cyane. Kandi icyo Mufashanye. mugenzi wawe akurusha ukimwubahire, ukinamukundire. Niba mugenzi wawe akurisha ikintu, mwubahe, ukimukundire, ejo n'ejo bundi nawe uzazamuka ukigereho. Cyane. Siko ugirega wa mutima wo wari muri Kristo Yesu. Kuko ga niwe ubu nyine iyo niyo topic twebwe dufite. Ahandi yavuga gute? Oya, jewe sinize théorie cyane, sinize théorie, ariko wenda ndi mu nzira yo kuyiga. Ntabwo ubwo gitabo ako ngako ga nitujya tuntu tuba tugenda dufata n'aka kandi kavuga ngo nturebe ngo Umugogo uri mu w'ijisho, agatotsi kari mu jisho rya mugenzi wawe, urebe umugogo uri mu jisho ryawe. Ngo uze ugira gutya gutya, ngo ukavuga ngo uke ukavuga ngo wewe ntuzi ko uzi utunga umuntu gutya urutoki. Ntuzabona utunze gutya umuntu urutoki, uzi umenye uko urwara ukubaza ngo se wewe? Wewe ni gute? Wewe ni gute? Wewe ni gute? Mugende mukundane. Mukundane. Turabakunda, namwe mukundane. Murakoze cyane kudukurikirana, Imana ibahe Mukorere umugisha. comment na subscribe na share, musharinge, mugire gute, mudukunde, natwe turabakunda. Bakunzi bacu, turabakunda. Nje nkunda umuntu wese, umuntu wese ndamukunda. Kandi jewe n'unyanga nje ndamukunda, kandi ga nambwira uko nyanga naje ga nzamenya izo nzamenya naje nyuma y'ibyo. Aho ngaho urakize. Mudukunde, natwe turabakunda. Murakoze cyane.